mu gihe u Rwanda rukataje mu ikoranabuhanga mu mikorere ya leta ndetse n'imitangire ya serivisi mu nzego zitandukanye, kimwe mu by'abashoramari n'abafatanyabikorwa ba leta bashimira u Rwanda bikabatera kurushaho gushora imari yabo mu Rwanda. Ibi ni byatangajwe n'umuyobozi mukuru wa GIZ mu Rwanda ubwo iki kigo cy'Ubudage gishinzwe iterambere n'ubufatanye mpuzamahanga cyashyikirizaga Minisiteri y'ikoranabuhanga na innovasiyo y'ikigo cy'ikoranabuhanga cyiswe Digital Transformation Center kizagifasha mu kurushaho kunoza imikorere y'ibijyanye n'ikoranabuhanga mu Rwanda. Rwanda is it's the first country in Africa which Rwanda handice igihugu cy'ambere muri Afrika gishyira imbaraga nyinshi mu bijyanye n'ikoranabuhanga. Perezida Kagame na guverinoma yoboye babonye karabushobozi n'inyungu ziri mu guteza imbere ikoranabuhanga bituma twifuza gutera inkunga ubwo bushake bafite. Minisitiri w'ikoranabuhanga na innovasiyo Paula Ingabire avuga ko usibye kuba ari ahantu haguye kandi heza hazifashishwa mu kungurana ibitekerezo, muri ikigo hazaba hari n'abazafasha abazahakorera kwiyungura ubumenyi. Ni ahantu haguye hisanzuye aho abana batandukanye cyangwa innovators batandukanye bazaba gahura bakaba bafite shared space bakoreramo, ariko hiyongeremo ko tuzaba dufite na mentors babafasha kugira ngo banoze ya mishinga yabo. Ukeye neza Isabel, Merisi Nyange na Kabera Kevin ni bamwe mu bazakoresha ikigo bavuga ko ari ahantu heza hazabafasha kwagura ibikorwa byabo. Ni turishimye kubona abantu badutera inkunga, abantu bifuza kudufasha mu bitekerezo byacu nk'abari. Ni ikintu cya mbere gikomeye cyane noneho mu ikoranabuhanga. Ni amahirwe adasanzwe kuri twebwe kandi turibaza ko rwose azadufasha kugera ku byo twifuza. Aha hantu hazakoreramo andi ma companies akora ibintu bya technology. So nkanjye nk'umwana w'umukobwa bizamfasha kubigiraho, menye ibyo bakora binamfashe gutera imbere. Ba mbere dutekereza ni ukuba ari ahantu abantu bahurira bakungurana ibitekerezo kandi bakabona icyo bita mentorship. Kuko startups mu gutangira ziba zikeneye abafite experience kugira ngo babere kuko ibintu bikorwa. Digital Transformation Center ni ikigo kije gukemura ibibazo mu by'ikoranabuhanga mu Rwanda ndetse no muri Afrika kandi kigafasha abazajya gukoreramo kurushaho guhanga udushya mu ikoranabuhanga riganisha ku ntego z'iterambere rirambye isi yihaye kugeza muri 2030. Cyubahiro Gasabira Gad, Televiziyo y'u Rwanda i Kigali.